Ari, karame mama. Nyina ushuti bwanje na ntibindeba. Mhm. Niko turi ba mwana. Ikindi kandi twayaga dura mu kabari. Ese mama, ba mwana buriya bisobanuye iki? Ko twashingiranye abana bacu nyine. Usko nge najyaga mbona mukora birankagira nyine ngo ba mwana bisobanuye kwikenera iby'abana, ibintu nk'ibyo ngiye cyo kora narumwe. Ngwiki? Ibintu nyine byo gukina iby'abana n'usko nabonaga nyine mwitwara nk'abana. Nk'abana bana gatwirwa dukambakamba cyangwa dutoba icyondo. Nka ba mwana nyine. Nari ndi kukwibwira ko twahoreraga kwicupa. None ubu rero tutagihurira mu kabari. Duhurira mu masengesho. Nubundi ntituzabura kuvugana ariko. Mu masengesho mu kamari mu gacupa. None hano mu rugo n'abasoga numvaga nyine rwahanye inkoyoyo nkagira ngo muri ku gacupa naho. Kibumvishe se si cupa kwabaga turi kunywa. No muzi se habaga nkwa macupa. Kandi reka nkubwira byose n'ubushinzi bwawe. Wamusoraga gatarama hano ugira n'ubushinzi bwawe. Aha. Ku gacupa. Ega mama ndakuze. Igimbe bivuze mu nzu ndayumva. Yego ye. Iyo nyine wazanye umugabo ndabyumva. Nta kintu nyobewe. Mhm. Byo kumbeshya ngo mwaga muri ku gacupa ngo no mu nzu hari mu rugo. Ehe. Menya ko byahindutse rero tutazongera kunywa inzoga niko nakubwiye nta nzoga tukinywa. Dusigaye turabanyamasengesho. Siyo mara abanyamasengesho. Gwe rero urumva ntago tuzareka kuvugana. Abanyamasengesho uziko ntibakora. Aruzuzwa. Akakubwira ati Imana irambwira ati tubyara undi mwana. Kandi ndabizi wabyemera. Ntago ncagase. Azuzuzwa ajya mu mwuka kubwira ngo umubyara undi mwana. Nimba ncagase azuzuzwa njye ntago ncagase niko nakubwiye. Mama, ubona ntibindeba. Ntago njya mbashyira amakenga. Abagabo b'iyi minsi koko ni abagome pe. Siko Eric bamubwiraga simbyemere. Burya koko umutima mubi ntabwo ureba ku jisho. Umuntu ni ikimwihishemo. Ukuntu Eric uko umurebye wabona yitonda. Gute? Ariko se mute kusigaye warahindutse cyane byagenze bite ubundi kera warabyuka ukambwira ngo urabyutse ntabwo wabaga wicara ahantu ntari ariko ubusigaye wicaruka ukigunga ukifata ku itama mute ariko se Eli ubu ngubu uko kurareba ukabona ngenda wo kubyuka ngo nkubwire ngo waramutse ute cyangwa nkubwire uko naramutse ababikubwira se ntabwo bahari none siko mbere wabikoraga noneho byabyishwe n'iki narahindutse se ntabwo ngire Eric abandenze babigukorera mana yanjye hari abakurenze babinkorera ese mute ukeka ko naje kukureba narabuze abandi najyaho ku buryo nafata umwanzuro kubajyaho nyuma y'uko nkubonye Eric gabanya bekeraho Jewe ubu bwawe narabubonye n'ubwiza bwawe maze kububona. Uri kunyumva neza? Maze kuguhesha ishema nyine ubu bwanjye warabubonye. Maze kumpesha ishema. Ntunyibutse ibyahise. Ibyahise byararangiye. Ibyahise ubwo ni ibihe? Ibyawe barabimbwiye ndabihakana. Babinyereka mu mafoto ndabihakana. Ariko ejo bundi narabyiboneye. Eri warambabaje. Warambabaje. Wabibonye hese kandi noneho di? Warambabaje uko nagukekaga ntago ariko nagusanga nyamara muteye ubwo nkubaze naba amaguru araruha ibyo wabonye nibyo nkeneye kumva ni ibiki umbabarira kuri cyarongo vuga ari ibiki nyine wabonye ntabyo nzi nta makuru mfite ngo warabibonye ni ibiki ntacyo mvuze ntago igiteranye abantu ibyo nabonye birahagije wabiboneye umutesi ko ntabizi wabiboneye he hambiye Ako iri mbabarira pe igiye wahereye igiye wambarije tukubanza atari wowe ibyo wakoze ntabyo zi ibyo wiriwe mu hariya mu mwaka akabari ko muri gakondo bampamagaraga ntago naje ngiye ntago nakwiboneye uri wa mukobwa ari kugusomagura uri wo kujya gusomana n'abakobwa mu kabari wowe wagiye umenya ko ubatse ese mute ni wagiye umenya ko wabyaye nibyo ngibyo tuza mugore mwiza sibyo urabona ndumukiriye wa hariya Zere ko kandi umuntu wansanganye nawe hari umusereferi wawe. Uri umukiriya wo mu bakobwa. Komeza ubu umukiriya wawe. Ntagara uwo mu bakobwa umutesi. Hariya ni mu kabari mba nagiye kunywa inzoga kandi abakoramo ni abakobwa.
si ukuvuga ko abantu bose bagiye mu kabari ibyo ngibyo baba bagiye babarira cyane niba ari icyo ngicyo tuza rwose tuza rwose mwana no kugutekereza cyane no kugushyuhiriza ibyo no kugushakira ibyo kurya nurangize wowe wirirwe mu ndaje tuza tuza kunywa inzoga n'abakobwa bakora mu kabari bihuriye kwe mujyana wiriwe ira neza uri kwihuta cyane suri kujya he muka ubu ngubu ngiye mu nama Ese ngiye mu nama hariya ku murenge hari abantu bo muri ministeri y'ubuzima baza kuduha ibiganiro ibiganiro bari buduhe nta nibanga ririmo ni uburyo bwose buriho bwo kubwira ababyeyi n'abandi bageze igihe cyo gusama uburyo bakoresha kugira ngo baboneze urubyaro hageze ngo n'ikindi wenda n'ubufasha bagiye guha abantu ku bijyanye n'imirire cyangwa ku mafaranga None se ubona ikibazo cy'abantu cy'ubwiyongere bw'abaturage kitariho Ibyo ntibindeba njye wamaze arenze inkombe ndajya kuringaniza urubyaro abana afite ubundi ntibahagije Ariko ubundi ufite imyaka ingahe Cy'imyaka si byo nibyo ngirebaho ndi kukubwira ko ngiye by'urubyaro nta bikibikeneye Ntukibikeneye ariko imyaka yawe Nimba uri munsi y'imyaka 49 kose gusama byo biroroshye Ndayiterwa nande Matias ko yagiye Ehe Umugabo utaha mu rwe n'umugoro wabonaje wamusubiza inyuma maze arenze inkombe ngira ibyo ntago bikindeba ntibinamfasheho nyamara nushaka kuntega amatwi uri kubyumva ndabizi neza ubushize ubwo twari wawe turi kwandukura abagore n'abakobwa bageze mu gihe cyo gusama imyaka yawe ntabwo iragera kuri 49 kandi kuva utarayigeramo ufite amahirwe menshi yo gusama none se nubwo ufite abana benshi ubwira ko wagutera inda utayisama nakubwiye ngo Matias ntawe uhari nubwo yaba yarapfuye ntibikuraho ko ugomba kwirinda urikumva kubajyana abari umuti w'amenyo abagore turi inzabya zoroshye njye rero ibyo ntago byankerereza nta n'igihe nabibona ajya kwirwa ngenda mpicaye njyewe ariko uzi kuvuga yawe uretse ko Imana yagufashije ukaba warahindutse byo ari nabyo tugushimira cyane uri umuntu w'umugabo ariko se barya bose bari inshuti zawe ubundi ushya wumva nta ugaruka mu mutima wawe ngo wumve mwakomezanya gahunda umva nta uzongera kungusha n'ubu ngubu hari aho nari nsimbukiye ngiye gusengera ubwo ndikumva uri no kongerereza cyane nyamara rero nubwo wafashe uwo mwanzuro mwiza pe ni mwiza ariko Yesu yaravuze ati uwibwira ko ahagaze aritonda atagwa kugwa ni umuntu utumwa ariko nanone urabona ko urabyiruye ufite abana rwose bageze igihe cy'uko baterwa inda bagasama na wa mukobwa wawe na wamaze kubona ageze mu bana batatu bane si iby'abana njye hari icyo bindi baho mukankose none si ukuba umubyeyi bivuga iki ugomba kugira inama abana bawe uri kubyumva neza hari uburyo bwinshi burenze butanu bwo kuboneza urubyaro hari agakingirizo hari urushinge agakingirizo hari akabagore n'akabagabo uri kubyumva harushinge rw'amezi abiri rw'amezi atatu urw'imyaka itatu urw'imyaka itanu umva kubwire mba barakwiriye gutegeye kuri mukankunzi kuko ibyo sinabibonera umwanya habe n'uyu muto habe n'isegonda rimwe ariko kambabazi twahereye kare tuganira ibindi tunanywa byeri ariko ntimuri kumbwira gahunda yigeze umupango ugeze he njyewe njyewe ja imana yampaye impano yo gukora ibitangaza nta bitangaza wakoze reka nsigaye nkora kuri Eric kakansimbuka nta nibihe bitangaza ubwo wakoze kuri kw'imana kuzima divi njye reka nkwibwirire amakuru y'inkuru idasize ivumbi aha ngamubwira rero ayo makuru yashaka njyewe ari muri diru njye wakazi kose nkarira neza aba yabipanze agira muri amubwire njye noneho mperuka kugenda mbona cya Eric cyicaye hano ntagiye kubona ugikozeho kigushitinze mbandaje nikojeje hino mfata telefone ndavuga ati nta foto ntacyabaye ati mute ati ngwino mwereke abaraje atega mute bijuda bijuda rwamba gagari kugenda bakundana yari kiruka noneho umbas garaje arikuragura nta kibazo we de bindi iyi nkuru arayiduhera arawundi aya makuru nta kibazo uri kumva garaje yaraje ageze hariya
araza bwo ko uri kukiguya guya uri kukiguya guya uri kukiguya guya kigeshwa byarinde byacyo mwe ngo ari kugeje ari kunyuma agasamu myegero gatoyi kinaranga gusa ngo kirebe ko batakibona ndabize noneho arangije mbona zunguzo uje umutwe gutya ahita agenda ashatega moto agenda nk'igisumbira ari kubeberasha uzise merutse gura na mutese nyine wundi kwahuraga kansuza kamvugisha yari yarakaye ariko kinyamenyo buryano ku bimeze wasanga mu rugo bitameze neza pe nyene wasanga ari imyiryanirije nyene ari kagebra ku murenzi nje nibyo bintu nakubwiye ariko nari nabivuze akugiye ikazashika nanavuze ko itabaho naba ntari divine abantu ariko nubwo mfite umugambi mubi wowe uri mwiza pe aho sumva uri mwiza nako na twakuzanye muri dini utaza kuzana mu bintu by'inkundo hano Je suis un peu plus de temps. Urashaka kunkura ku mugati nakumvise oya umva kuno bintu bimeze ubwo batangiye gusenyuka ndumva ahubwo ngiye mugabo namwegukanye wamwegukanye ahubwo igisigaye bose ni ukuzashaka uburyo noneho na Eric nawe tugenda tukamukonvenka kwahereye kwa Mutesi nta kibazo ariko burya urugo wagusenya uhereye ku mugore umugabo naza kaba kaba azataha akamugore yarakaye avuga ati ariko divine nubwo musigaye amukabari arankunda akagende muganirise urumva sati ntazaba namubonye ntarumva nzi wamwitwaraho neza wasanga cya Eric kinatera nakabariro urabizi uba mugore ko ntumva umugore yababikora umugore yarafite ntabwo bujya bikunda ngo bishoboka ubwo ntawe ndamwegukanye mana yanjye ndani urumva urabyumva turumva ngewe gahuna zose ni diru gusa mfa kungurira inzoga nubwo wanze kugira ngo tuzage uzangurira inzoga gusa ngomba kuza kugurisha Wowe ugomba kunyuza ukaza ugatuza noneho divine akegukana Eric neza ntajya azangasuye mu rugo nkaza bakanyihera kuri byeri nkawaho umva nta kintu na kimwe uzabura nanjye mukama ku mafaranga nta kintu na kimwe uzabura Eric mufite wo kumumura nasubira muri Hollande narazanye inda nk'iyuyungu ari uri none ngo bigeze gute meze neza nta kibazo koje utamumagaye se sha impamvu uje hano pe ibintu by'intonganya ngo mbisigaye biba muri urugo rwanyu ibyo bintu byankuruye ayo makuru wayakuwe mu bantu nyine babivuga ni amakuru menshi cyane mbafite buriya ntaho bigeze se yego bazavuga bazacoka none se ubundi wowe mbere yo kurakarira Eric koko amakuru neza urayafite erega ari imenya ko ndi mukuru kukurenza njyewe banzaniye amafoto ndavuga ati hari igihe abantu bajya bafite amafoto bakayeditinga ndabyihorera mbica amazi nyine mbifata nk'ibitarabaye ariko ejo bundi ari uzi ko ndabiboneye uri mukuru pe ndabyemera ariko nanjye ndi muto utari gito nose uragenda kumva amagambo nose n'uri umuntu ntabwo bakubona uri mu bintu nyine bimeze ute ibintu by'ubugoryi nka birangiye nabijyamo tereka nkubwire ushobora no kubibona kuriya cyangwa ukumva n'ibindi byose ari nk'abantu bashatse ko urugo rwanyu rujya hasi ushaka kubasenyera rekera wowe iby'ingo ntabyo uzi ntabyo nzi ariko mba mbibona ubu bibona se ureka ngo baze ibibazo mfite ukuntu byampangayikishije ari ni ukuri ko imana nsigaye numva ninda no gusara urasara se umugabo wawe mwaraganira urabimubaza ariko se turi datuganiriye none se urafata ibintu gutyo uhita urakara utaganira kandi nkubwira ko njye nabyiboneye n'amaso yanjye wanzaniye amafoto nanga kubyemera njyenyine ndabyibonera none se umugabo wawe ntabwo umwizera shaka wizera umwana w'umuntu ntaravumwe nyumviraga kandi n'ukuri avumwe kandi waremeye ko mubana umwizeye oya abantu barahinduka ariko barahinduka none se umugabo akuvuga ngo waramubonye ngo bakoheje amafoto umubona mu kabari bari bicaye cyangwa baba baryamye